izina rimwe twabakije kumenya rya nyakwigendera yitwaga Vestine yari afite imyaka 63 y'amavuko bamwe mu bakoraga imirimo yo gusukura ibijyanye na ruhurura hano mu murenge wa Muhima aho uyu murenge uhanira imbibi n'umurenge wa Gikondo nibo babonye uyu murambo wa nyakwigendera aba babyeyi babiri baganiriye na BTN TV badusobanuriye uburyo kibabonye uyu murambo turimo guhanura imyanda tubona ukuboko noneho mbwira ura mukecuru ndamubwira se uyu bundi bakasaka akaboko k'umuntu aravuga araza arareba abona niko arangije ati niko ubu nahise nzamuka ndavuga nti rero reka njye guhamagara mabuja kuko ntabwo twabona ibintu dufite mabuja wacu ngo tubyihererane ariko hano hefa tubonyemo umuntu akuri twatumye dukuramo imyanda hano nuko tugize imyanda nyine tubona nyine imyanda kuzamura biranga hari harimo imituma myinshi n'ibiti byinshi ubwo nyuma rero nibwo twibutse kujya mu hasi uriya mubyagiye mu hasi banza gukuramo imyanda yari irimo imitumba tujya hejuru tugeze gutya tumanuye imyanda tubona ukuboko k'umuntu ubone ko twamonye tuhita tubwira ubuyobozi umurambo twabonye ko ariko twawukuyemo nibona ko ari umuntu n'amazi yapyanye biranga bakimara kubona nyine nta kindi ni uguhamagara inzego zibishinzwe twagiye nyine twebwe twatiri gukora ari hepfo tujya kumva nyine batubwira ati muze mujye gufasha tutanaruguru umuntu wapfuye turangije nyine ko kuza dusanga umuntu yari yapfuye umwe mu baturanyi ba nyakwigendera avuga ko hari hashize iminsi igera kuri itatu baramuburiye irengero gusa agahamya ko ngo yari agiye kurohoramo mama we umubyara ufite imyaka irenga ijana ubwo bavaga guhinga ngo akagenda ubwo bakaza gutungurwa no kumva ngo yamaze gushyiramo umwuka yaravuye guhinga yaravuye yari ari kumwe n'umukecuru ari we mama we ubwo bavuye guhinga imvura yaguye nka saa tanu hari ku wa mbere ku itariki eshanu bavuye guhinga imvura yari ise aribwo umukecuru umwe yagiye mu mazi atwarajya mu mazi kugira yambuke amazi aramutwara noneho umukobwa we agenda agiye kumurohora akimuvana mu mazi niwe wahise ugenda kuva uwo munsi kwa mbere kugeza uyu munsi nibwo twamubonye ubwo twageragezaga kuvugisha umuyobozi w'aka kagari ibi byago byabereyemo nawe wari waje gutabara yatubwiye ko nta kintu na kimwe ashaka kudutangariza uyu mukecuru yitwaga Mukamutana Vestine ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga ahabereye ibi byago umurambo wa nyakwigendera rujyanywe na ba nyirawo mu gihe ahangaha hari inzego zigiye zitandukanye harimo Croix Rouge polisi ribu ndetse n'inzego z'ibanze ngendije Khami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ni ikibazo aba baturage bavuga ko kibabangamiye cyane kuko ngo muri iyi minsi hadutse ubujura bw'insinga z'amashanyarazi nk'uko twabitangarijwe n'aba baturage b'umudugudu wahesha akagari ka Jaba mu murenge wa Mukamira wa karere ka Nyabihu ahaherutse kwibwa insinga z'amashanyarazi zitari nke ndetse n'abaturage bo mu murenge wa Karagona wa karere ka Nyabihu aba baturage bose bakaba bavuga ko ikibazo cy'ubujura bw'insinga z'amashanyarazi giteje inkeke ikibazo cy'abasambukira akazi ubu ngo baduciriye insinga rwose rinye yose barayijana ubungubu turi mu icabwe ntabwo nari kubona ya cagingo ubungubu twasubiye rwose mu mwijima kandi umuhari k'umuntu uzari mu kumashanyarazi ari mu muco rwose mwiza kirasanzwe ko hirya no hino wumva bataka ngo zira ngo ziribwa na hafi mu murenge wa Jenda duturanye baherutse kwima insinga ahantu aho muri gitambuko ikibazo cy'insinga z'amashanyarazi hano mu karere ka Nyabihu bahora baziba buri munsi ugasanga inshuro nyinshi uwo mudugudu uri mu icuraburindi ikibazo cy'abajura b'insinga buno mbese bimeze nabi burasanzwe ntari bwo bwa mbere sindi kuvuga ko ari ubwa kane ubwa kane barujyane tujya kubyuka tugasanga insinga ryaguye aba baturage baravuga ko ubujura bw'insinga z'amashanyarazi burimo kubagiraho ingaruka zitandukanye ku bijyanye n'imibereho yabo ndetse n'iterambere ryabo rya buri munsi ingaruka ngo umuntu mu rugo abana bari kubeta imitwe ku bibambasi bagiye kuryama ntibari gusubira muri leta abana batashe bavuye kwiga natwe umuriro arya umuntu ari kubakompoze kubura kubura umuntu yacaginga nta kumvira twe tumenye radiyo zo gucumeka ubu nta makuru umuntu ari kumva ubujura bw'insinga z'amashanyarazi butugiraho ingaruka zikomeye cyane kuko ko ku nsengero birapfa ugasanga niba bakoresha ibyuma ntibyemeye niba babasudira niba bacishyiriza amatelefone bikanga niba abana basubira mu masomo bikanga
ugasanga ni igihombo kibonetse mu miryango. Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ko hashyirwaho ingamba zikaze zo guhangana n'iki kibazo ku buryo ngo bajya bafatirwa muri ibyo bikorwa bajya bahanwa by'intangarugero kugira ngo bibere isomo n'abandi bose bashaka kwishora muri ibyo bikorwa bibi. Icyo twasaba ubuyobozi ni ukudukurikiranira abo ngabo baza kwiba insinga. Ingamba zafatwa ubwo nyine nk'ubuyobozi bushobora gufata gahunda bakajya bapanga ubujya marondo yajya akorwa. Ikintu twifuza yuko ingamba zakongera gufatwa bagashyira amarondo kandi noneho umuntu ufashwe bakamuhana by'intangarugero ku buryo mbese n'ubibonye yabimariraho isomo ntibyongere kugaruka ukundi. Icyo twasaba leta ni uko yakaze ingamba bakajya bashyiraho amarondo uwo bafashe bakamuhana by'intangarugero kuko bamuhanye by'intangarugero n'umujura wese watekereza kwiba kuko yabigendera kure. Ndumva bagira ingamba zikaze batugirira ubuvugizi kugira ngo aba bajura bahashwe. Ubuyobozi bw'ishami ry'ikigo gishinzwe ingufu rege mu karere ka Nyabihu bwavuze ko iki kibazo bukizi kandi ko bugiye gukomeza gufatanya n'abaturage ndetse n'inzego z'ibanze mu gukumira ubwo bujura nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'ishami ry'ikigo gishinzwe ingufu rege mu karere ka Nyabihu Mutsindashyaka Martin. Turakizi kuko iyo bibaye gutyo baratubwira, ariko rero ku byerekeranye no kuziba twe ntacyo twabikoraho, ahubwo turushaho kubwira inzego z'umutekano ngo bakaze amarondo kuko twe ntabwo twaha umuntu amashanyarazi ngo hanyuma tujye kumurindira ibikoresho twamuhaye, uhasigaye haba ari aho inzego z'umutekano. Gusa iyo bigenze gutyo turamubwira kongera agashaka urundi tukabimushyiriraho nta n'amafaranga duciye. Ariko turabizi, reka turakora uko dushoboye munsi twagere turebe turebe icyo twabafasha. Cyakora uyu muyobozi aranagira inama abaturage ko nabo bagomba kuba amaso bagakaza umutekano wo gucunga ibikorwa remezo by'amashanyarazi begerezwa kandi bakajya batangira amakuru ku gihe ku uwo ari we wese wagerageza kwangiza ibi bikorwa remezo by'amashanyarazi. Gaston Irembere, BTN TV. Nibyo koko mu gitondo mu karere ka twagize ibyago tugira impanuka y'imodoka yari itwaye abaturage batatu hari umushoferi ndetse n'abamama babiri. Umushoferi wakoreye impanuka ahitwa Mashya mu murenge wa Nyakarenzo kandi bikaba byabaye saa 12 n'igice aho imodoka yabuze file. Ababyeyi rero bari barimo bose bitaba Imana. Ni imodoka yari itwawe Dakia yari RAE 383X itwawe na Mbonimpaye Jean Damascene imyaka 33. Akaba rero yari atwaye ababyeyi babiri witwa Mukankuru Nziza Nyesi ndetse na Sekanabo Ferediana. Aba rero bose bakaba bitabye Imana. Tukaba twiyambaje polisi kugira ngo turageze hariya ku bitaro bya Gihundwe. Icya mbere ni ukwihanganisha abaturage. Mu kubihanganisha tunihanganisha n'imiryango yabuze ababo, kandi tunasaba abatwara ibinyabiziga kugira ngo bajye bacekinga neza barebe mu by'ukuri niba yujuje ibyangombwa, niba za firime yo guhaguruka zimeze neza n'ibindi byose. Ntabwo twakumenya ibyo yari itwaye, ubundi ni abantu mu by'ukuri cyari kitwenteresheje cyane, ni abantu abo nibo twabashije kumenyamo bitabye Imana. Imodoka yavaga hano Kamembe igana Bugarama igiye ku isoko rya Bugarama. Abagaragaza iki kibazo cyo kubura aho bivuriza ndetse n'aho babonye akaba ari kure ndetse banabaca amafaranga menshi, batuye mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi mu kagari ka Nyarubuye mu mudugudu wa Sangwa. Baravuga ko mbere bari bafite poste de sante yari iri hafi yabo, ariko ngo hakaza guhindurwa prive kuri ubu ngubwo nk'umubyeyi ugiye kwibaruka cyangwa undi muturage urwaye indwara runaka ngo kubona aho yivuriza ngo bimugora nk'uko babigarukagaho. Tujya kuri centre de sante hakurya iriya aho bita Ikigese, kugenda n'amaguru n'isaha ebyiri. Icyo gihe ni ukwiyambaza nka moto cyangwa se ufite ubushobozi bakodesha imodoka. Ka poste nako kari gahari, ariko ubu ngubu gasigaye ari nka prive gaca amafaranga menshi, kwivuza ugasanga biraduhenze. Bayikuyeho ariko ntabwo igikora kuko ngo hari haje undi mudogiteri mushyashya ngo barashe nimba ngo
ategereje ngo uko babanza bakamusinyira abayobozi ubu ni kuri privé nyine ugura nko kuri privé n'ibisanzwe vuza nkungu ubu kwivuza nabyo ni ikibazo n'ugutega nkungu urebye twivuriza ahantu epfiri ahantu bita ikigese yego kuntu gushaka moto n'ugushaka moto byanze bikunze uyibuza ubwo ni ikibazo ntihandi ushobora kubyarira mu rugo nabyo ugasanga ni ikibazo nk'umuntu udafite ubushobozi abari ikibazo akomeza kandi bifuza ko byibura bahabwa poste de sante kugira ngo babashe kwivuriza hafi mu rwego rwo gukomeza gusigasira ubuzima bwabo poste de sante nyine tuyibonye byaba ari byiza kuko natwe n'ingendo twakoraga zaba zigabanutse n'amafaranga turifuza yuko twabona ivuriro hafi ahangaha batwubakira ivuriro Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha inzego zirebwa n'iki kibazo gusa n'ibyadukundira ariko mu gihe bazagira icyo badutangariza iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha n'abaturage ingeri zose bagaragaza ko kuba nta vuriro riri hafi yabo bikomeje kubagora rimwe na rimwe ndetse ngo n'ushatse kubyara akaba yabyarira mu rugo ibyo bavuga ko bishobora kubyara impfu za hato na hato akaba ariho bahera basaba ko bakwegerezwa poste de sante akaba ariho bahera basaba ko bakwegerezwa poste de sante ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyo mu majyepfo y'u Rwanda